Ni kuri uyu wa gatatu ahagana saa sita z'amanywa mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Muhima, umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko yafashe umwanzuro wo kujya kwiyahura muri mazi nk'uko bamwe mu bamuruhoye babidutangarizaga. Ukuntu byagenze twebwe tumukuye mu mazi, ariko kumukura mu mazi ejo yiriwe muri gare, ariko ikigaragara cyo ni inzara abanyarwanda bafite. N'ejo yiriwe muri gare inzara yamwishe, nge naramubonye atoragora n'ibintu bataye hasi, ariko bivuze ngo uyu muntu ni inzara arwaye nta kibazo afite. Aho inzara nayo yatuma wiyahura, ntago nkubeshya wana ubuse ejo nago hahantu umuntu hareje kuri etage yaranapfuye rwose. Ntwaje umuntu hanyuma mubona aryamye mu hara hasi, polisi nizo zifashe decision, nizo ziramufata abantu bamukuramo, nibwo nyine bamushyizaho ngaho. Nanjye urabona ko nari mfashe uburenganzira, turazo kuvuga ngo mushyire hariya, ubwo nyine ariko murebe uko byagenda mumufashe nyine kuri leta. Naho ubundi nyine ndore ngo nokunda amahoro ibyo byabaye, muzi ko no mu mujyi byabaye, si iby na umva ntabwo ari inzara cyane, ahubwo sinzi nyine nimba bari kubaroga, nimba ari ukugira I don't know. Wapi amazina ye nawe wayamenya, ariko dusanzwe tumuzi, dusanzwe tumuzi rwose, ariko ntabwo tuzi ikibazo afite kitumye ajya kwiyahura. Hariya mu kiraro muri mazi cya mukiraro cyamaze ku muhanda ujya kwa Mutangara. Bakomeza bavuga yuko icyaba cyamutuye kwiyahura ari imibereho mibi, ndetse bagasaba ko yakagombye kuba yafatwa maze akaganirizwa. Amaherezo nyine ahubwo nk'umunyamakuru barabure kumureba kuriya gusa batamujyana kwa muganga, ntabwo ari ibirenze ubuyobozi bugomba kumuhamagarira mbere. Asura ntabwo ari umuntu ukwiye kuguma hano ngo bamugumishe wenyine, bagenda bakanamuganiriza mu kanya yabyongera tugahita tubura ubuzima. Babwira ahubwo kuko twabibonye hakiri kare nk'umunyamakuru babwira ati mugira hano mumujyana mumuganirize bamukure no mu bantu gutyo. Ikintu cyagakozwe uyu muntu nimumufate neza mumujyane mumurebe ahantu mumushyira atungane, namara kujya agahagara babwira ikibazo afite. Urebye ni inzara rwose, hagati ya Kimisagara na Muhima uyu muntu ni inzara. N'ejo yiriwe muri gare, uyu muntu ni mumujyana ahantu mumugaburire mumwiteho mumwoze, nimumara kumwoza mukamwiteho mukamugabura agahagara ahita ababwira ikibazo. Uyu nguwe barajyana kwa leta bamurebe, barebe kwesho niwe nimba se koko ari inzara cyangwa se muri bihedi yiwe, barebe uko bimeze, nimba ari inzara bamugaburire cyangwa nyine bamubaze, namara koroherwa turebe uko biri bugende. Nsanze daso ni ikiriya ni inzara. Nsanze daso ziraba ati mugiye nimujya gukora muntu zizambukira hariya, najya kwafasha mbaye umuntu wa mbere, ariko buriya ni ikibazo cy'inzara cyawe kirimo gukurira muntu ntabwo ameze nk'utyo. Umuntu wari yamera kuriya ariko nta n'iminota 20 ishize. Ni mu gihe twarinze dukubuka muri aka gace, imyirondoro y'uyu mugabo wagerageje kwiyahura itaramenyekana, ndetse na bamwe mu bamuruhoye bakaba bari bakomeje kumuganiriza, harimo n'inzego z'umutekano zirimo iza polisi na daso, nazo zikaba zari zimaze kuba zahagera. Remi Ngabo, Nziza, BTN TV ho mu mujyi wa Kigali. Tomake yarambwiye ngo sinkagenega mva mu rugo nje ku murenge, ngo ahubwo ngenega mva mu rugo ngiye ku karere ko ku murenge nta mafaranga haba. N'Uwimbabazi Chantal, umwana w'umukobwa utuye mu kagari ka Ruhinga umurenge wa Zaza mu karere ka Ngoma, watewe inda afite imyaka 16 mu mwaka ushize 2022 ubwo yari mu mujyi wa Kigali. Ahavuga ko yayitewe n'uwitwa Habimana Neftar ukomoka mu karere ka Rusizi, bari bahuriye i Kigali nyuma waje no gutoroka ubwo yakurikiranwaga kubera guhohotera umwana. Uwimbabazi akaba avuga ko nyuma y'ibi byose byamubayeho ubuyobozi bw'umurenge wa Zaza bwamutereranye we n'umwana we w'uruhinja afite, nyuma akaza guhabwa icumbi n'umugiraneza utuye mu murenge wa Sake kuko ubufasha yakubuyobozi ari ubwo kubona amata y'umwana. Ubuyobozi bw'umurenge wa Zaza bwaje kumubwira ngo ajye ava mu murenge wa Sake aze buri munsi gufata litiro y'amata icyo wafata nko ku Muhima kuko bidashoboka, dore ko urugendo ruri hagati y'umurenge wa Sake na Zaza ari rurerure, agahera kasaba ubuvugizi ngo kuko umwana we afite ikibazo cy'imibereho mibi. Uwimbabazi Chantal ntuye mu murenge wa Ngoma mu karere ka Ngoma mu murenge wa Zaza kagari ka Ruhinga. Ikibazo mfite natewe ndafite imyaka 16 mbyara mfite imyaka 17 mbyaye ikibazo n'ubundi mbyara mfite imyaka 17 umwana nyine aza kuza kubura amashereka, abuze amashereka Kacyiru bama amata ashoboka, ariko amata aza kunshirana bambwira ko nzajya nyafata ku murenge wacu. Ako maze kujyayo inshuro eshatu zose nta serivisi n'imwe bama no ku kagari ndahageze basubiza inyuma, ahubwo bari kumbwira ko amata nzajya nyakura mu murenge wa Zaza n'ubuse mu murenge wa Saki, kandi mu by'ukuri kuva aho ndi ugera mu murenge wa Zaza ni tiki y'amafaranga 200. Uvuze ko Kacyiru wagezeyo gute kubera iki?
akiri ikintu cyangijije yo rero no kuvuga ngo nagiye yo mbona umwana agiye kumpfiraho kandi muri uwo murenge wa Ndera ariho se umwana yaratuye narahageze aratoroka nubundi baramuhiga baramubura ariko barambwa ati turagufasha tugama tumwana za ari bubanwa uzaje mu murenge wanyu ubwira Felicity yarazaguha mata ubwina nabugejeje icyo kibazo ariko ukwezi kugiye gusha nta gisubizo na kimwe bama ayo mata kacirwa baramaye yarashize ejo bundi kwa gatano nagiye ku murenge veterineri w'umurenge ne wanguriye udupaki tubiri tw'amata y'inyange ariko nayo yanyuma mfite arimo hari muri bibera giye gushira kandi nanje ndibana na muntu umwe mbana nawe kandi niyo mbamo no muntu wayimaye arambira ngarafashije nje nirwana kandi ndimbago stomake yarambiye ngo sinkagenega mva mu rugo nje ku murenge ngahubwo nje nega mva mu rugo nje ku kare ko ku murenge nta mafaranga haho mu kumenya byishi kuri iki kibazo cy'uyu mwana w'umukobwa ku murongo wa telefone umunyamanga nshingwe ko rwo mu murenge wa Zazambarushimana iri Defose akaba yavuze ko iki kibazo bakizi ngo gusaba ari bakivugana no mu murenge wa Sake uyu mwana atuyemo ngo barebe ko yafashirizwa hafi mo wende cyane ababwira ko uwo mwana nibyo koko avuka izaza ariko ntabwo agituye muri zaza icyo twari twamusabye buriya inzego zose zirakorana twari twamugiye inama yuko agenda akegera ubuyobozi bw'iwabo mu murenge wa Sake tukabivugana kugira ngo abe yafashwa ubwo ni uburyo bumwe cyangwa se akagaruka n'iwacu mu murenge wa zaza hanyuma tukakomeza kumukurikirana tumuha n'ibisabwa byose yari yamamagaye rero bihuza nuko nta impari ariko naje gukurikirana amakuru nsanga na mama we aba muri Ruhinga ariho mu Musanze ubwo rero ibindi twavuganye n'ubuyobozi bw'akagari yuko tubikurikirana tukareba ukuntu twakomeza kumufasha ariko uretse n'ibyo niwamuteye inda ntabwo ari ukumufasha mu buryo bw'imibereho gusa ariko ugomba kubaho nanone gukurikirana niwamuteye inda cyane ko yari yatanze n'ikirego ibyo byose ni ibigomba gukurikirana Uwimbabazi Chantal akaba uyu munsi afite imyaka 17 n'umwana w'amezi atatu ni mu gihe n'icyiciro cy'ubudehe yahawe cya kabiri nacyagaragaza ko kimubangamira dore ko kimubuza kubona bumwe mu bufasha buhabwa abana b'ababyeyi bari mu cyiciro cya mbere Frigence mubasha nkwaya BTN TV mu kagari ka Ruhinga mu murenge wa Zaza ho mu karere ka Ngoma aba baturage baravuga ko amazi gihe kitari gito mu gihirahiro barabujijwe uburenganzira bwo kuvugurura amazu yabo cyangwa se kubaka ku butaka bwabo aho bari barabwiwe ko bazahabwa ingurane bakimuka kugira ngo aho hantu habe ubuhumekero bw'icyanya cy'inganda cyakora ngo barategereje baraheba bituma babura icyo bakora ndetse n'icyo bareka dore ko ngo n'umusoro ugeze igihe cyo gushaka nta burenganzira afite bwo kubaka aha hantu yemwe ngo n'umuturage ugerageje gusana inzu ye cyangwa se kubaka igikoni n'ubwiherero ubuyobozi buhita bumusenyera ibintu aba baturage bavuga ko bisa no gukandamizwa mu iterambere kibazo nk'uwo muntu ntago yaba afite nk'inzu y'amatebure ishaje muzika amatebura asaza ari kugira ari kwika hasi umuntu yaba yabonye nk'udufaranga akavuga ati wenda ngure nk'amabati ntago byakwemera ubwo cyamba umuntu yaba afite nk'umwana ntago byakwemera no kubana mu nzu kubera yuko bavuze ngo ntago byemewe kubaka twakandamijwe n'ubuyobozi abakagari ntiwagira icyo ukora ngo ni nk'ubu ngubu isaze ingizi wenda nkeneye nko kuba nari nkeneye no nko kuba igikoni ariko kubera bitashoboka ni ukwirwa baratubungamo bagashaka indorerezi ngo mudutarira amakuru umuntu urubaka muzemo yatubwira ubwo bakababwira bakaza bakadusenyera nk'ubu mfite umwana w'umusore mu nzu yashatse kubaka nta n'ahandi mfite ikibanza ariko tukuje kumva twumva ko hano hahagaritswe kubakwa umwana yari ishatse udufaranga ubu yaraturiye kandi naje kuraha wa mwana nkabona afite ikibazo nta burenganzira bwo kubaka buhari kuko mbona abubaka hano babirukankaho banga ko bubaka nejo nabonye hari abavuye guhagarika hano hepfo umuntu uri kubaka ko simuzi si twa wakwifuza gusaza usembera uri mu gihugu cy'iterambere uri mu gihugu umuyobozi wacu wo hejuru rwose ko twitayeho uretse ubuyobozi bwo hasi bushaka kudupfinyagaza umuyobozi wacu wo hejuru n'imana imurebe kandi izamukomereze ku ngoma ye atwitayeho yitaye ku baturage ahora ababwira ati mumanuke mwegera abaturage mwumve ibibazo byabo ariko twebwe ntituvuge ikibazo ngo tugire umuntu ariko bakabiduteza nkanje nk'ubu ngubu nanje ntabwo nabura wenda n'ibihumbi ijana navuguruza iyi nzu yanje wenda nk'ibyo bihumbi ijana nkaba mbisizeho ngo wenda nkayivugurura ariko amazi ntaza arareka mu nzu ndekaga amazi mu nzu imvura iragwaga niyo haba ari saa munani z'ijoro nkanabyuka nkanareka mu nzu
kubera igihe gishize bavukijwe uburenganzira bwo kuvugurura no gusana amazu yabo cyangwa se kubaka ku butaka bwabo. Aba baturage barasaba ko bavanwa mu gihirahiro bagahabwa uburenganzira bwo kubaka cyangwa se kuvugurura, ndetse n'abasore bageze igihe cyo gushaka bakaba bakwemererwa kubaka mu bibanza bahabwa n'ababyeyi babo. Bitaba ibyo, aba baturage bakaba basaba ko bahabwa ingurane bakimuka bakajya gutura ahandi. Badutabariza ubuyobozi bukagira icyo budukorera, umwana akabona hatura bifuza kuwenda. None si nk'uha afite ikibanza akaba atarabohorerwa, ntafite ikibazo kandi akaba ataraguranirwa. Bifuza yuko badukomorera, noneho n'ufite umwana w'umusore afite akabanza ko kubakamo akakubakamo, noneho natwe bakaduha uburenganzira tukamira nk'abandi. Kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Musanze bwanara muri Janvier aravuga ko ubutaka bw'abaturage bwari bwarafashwe buteganyirizwa kwagura icyanya cyahariwe inganda, gusa ngo ubushobozi bwo kwimura aba baturage no kubaha ingurane bwabaye buke. Hagati aho rero ngo aba baturage bakaba bagiye guhabwa uburenganzira busesuye bwo gukoresha ubutaka bwabo. Ibyo koko ubwo Minisiteri y'ubucuruzi ku bufatanye n'akarere ka Musanze barambagizaga hagomba kujya icyanya cy'inganda, hari ubutaka bwarambagijwe bugari. So muri ubwo butaka hakurikijwe ingengo y'imari yari ihari, hari ubutaka bwishyuwe. Ubwo butaka bwabashije kwishyurwa, ariko nk'uko hari harambagijwe kuko hanini harahasigaye hatishyuwe, ariko hifuzwaga ko naho hakabaye bitewe n'ubushobozi hajya muri icyo cyanya cy'inganda. Uyu munsi icyo twavuga rero kuri aba baturage ni uko abatarishyurwa uyu munsi wa none, icyo twavuga ni uko n'uburenganzira bwabo kuba bakoresha ubutaka mu gihe batari bishyurwa. Tunumva uzajya agira kesi yo gusana cyangwa kubaka ikindi yakoresha ku butaka kugeza igihe cyose umuturage atarishyurwa n'uburenganzira bwiwe ku butaka bwiwe, kuko ntabwo dufite uburenganzira bwo kuba niba tutamwishyuye kujya no kumubuza imikoreshereze y'ubutaka bwiwe. Mu myaka isaga itatu bamaze bari mu gihirahiro, aba baturage baravuga ko byadindije iterambere ryabo, ariko kandi bakibaza impamvu muri aka gace harimo kugenda hegerezwa ibikorwa remezo birimo amazi n'amashanyarazi, gusa ngo bakibaza bazakoresha ibyo bikorwa remezo kandi nta muturage wemerewe kuhubaka. Gaston Nirembere, BTN TV.